Ntago wakumva ukuntu sinema y'Abanyamerika iri kugenda itera imbere. Reba nk'iyi filime bita Apocalypto. Iyi ni filime yasohotse muri 2025. Iyi filime yakunzwe n'abantu benshi cyane, ndetse bitewe n'ibyari birimo, ukuntu byari bitangaje cyane, abantu batumye bayikunda cyane, ibasha kuba yaryohera abatuye isi. Iyi filime rero nje kukubwira making yayo, ukuntu bayikoze n'uburyo bagiye bakura mwene ari amashusho ameze kuriya, bakabasha kuba bakora ibyo bita design, kubadesigninga. Hari abantu benshi cyane mwakomeje kugenda ngo mwibaza ngo ukuntu ngo ari amatwi ngo apfumuye. Ibi nibyo nje kubereka, ukuntu iyi filime yakozwemo. Wowe tugiye kubona muri iki kiganiro, kanda subscribe, ubuke no kuba wakora ku nzogera kugira ngo tujye tubana muri iki kiganiro. Naho njyewe aracyari Kwizera Jean de Dieu. Rero ntuve ku murongo mu gihe ngiye kukubwira iyi filime make-up, uburyo bakoze make-up kugira ngo bakore ari amabara yo ku mubiri yose wabonaga muri iyi filime ya Apocalypto. Byose ugiye guhita ubimenyera ahangaha. Iyi filime ubundi ngo bivugwa yuko ko yadirectinze n'uwo bita Mel Gibson. Uyu mugabo rero byamufashe igihe kinini cyane kugira ngo azatoze bano bagabo iki kirimi se cyangwa imyitwarire y'aba bagabo, ukuntu bazitwara muri filime. Kandi akenshi na kenshi uzi ko filime nk'izi ngizi ziba zarateguriwe mu ishyamba, akenshi tuzi ko bazitegurira mu masitidiyo se cyangwa ahantu mu nzu, bakabasha kuba baremamo ibindi bintu bakoresheje CGI. Ariko Mel Gibson yabashije kuba yabajyana mu mashyamba kuko yabonaga aribyo bizababera byiza. Niba uri kureba ukuntu bagiye babadesigninga, bagenda babakubita hari amatatouage, ibi nibyo bagiye bakora muri iyi filime, bikabasha nk'aho kugaragara nk'aho ari amatatouage. Kandi iyi filime yagiye izamo ibintu byinshi cyane, hagiye hazamo ibintu nk'utuntu nk'utumistake dutoya, nko kuba nk'abantu bagaragaza ubwambure se, cyane cyane nk'abakobwa, ariko nyine bagiye babikata bitewe n'uko ko nyine bitari byoroshye cyane mu gushootinga iyi filime. Kandi ikindi, Mel Gibson yari yarabashyizeho umuhate cyane, ariko akanabakoresha cyane bitewe n'uko iyi filime yamutwaye amafaranga menshi cyane. Iyi filime irakimara rero kuyikora, rero iyi filime yayijyanye mu masitidiyo agiye atandukanye, abaproducer bakajya bagenda bayicisha mu ijisho, ariko bakareba bakavuga ati ntaho bahera bayikora, kubera yuko ko irimo violence, nk'ibyo bita ni ibitanyuranyijwe n'amategeko nyine, nko kwambaramo ubusa se cyangwa ibindi bintu byo kwipfumura umubiri n'ibindi bintu bitandukanye. Rero ibi ngibi byatumye rero abaproducer bose muri Amerika bakomeza kuyanga, ariko Mel Gibson ntabwo yakomeje kuba yacika imbaraga. Rero yaje kuza kuba yajya mu yindi studio, rero ibasha kuba yamwemera ko iyi filime bayikora, ariko nyine bakazatwara inyungu ingana. Mel Gibson rero iyi filime rero kugira ngo ayishootinge rero yamutwaye angana n'amadolari 765,000. Reba akantu ahangaha, waba wararebye kuri ababa barapfumuye amatwi ese, cyangwa ukabona ugutwi kurapfumuye? Hari akantu bafata k'akamadikano bongeraho, bakabasha kuba bagasiga irangi kagasa nk'umubiri. Niba warigeze kubona bikagutangazamo, niba ubireba neza aka kantu ukuntu gateye, ni nako bigaragara ko wagira ngo ugutwi kurapfumuye. Bafata akandi kantu rero bakakungaho, bakagateraho, ukagira ngo ni ibya nyabyo koko baragapfumuye. Niba uri kubireba neza nawe byitegereze neza kuri ishusho y'ako kantu uri kureba, urahita ubyibonera. Iyi ni filime ndi kukubwira ukuntu bayidesigninze n'uburyo bagiye batera ari amatatouage n'uburyo bagiye berekana ko ari amazuru yapfumuwe. Ibi byose ntago aba ari ibintu bya nyabyo, ni ibintu baba barakoze. Iyi filime rero bajya kuyikora rero byabaye ngombwa ko bashaka umudesigner rero uzabasha kuba wabikora. Begereye rero umugore bita Ariane Modson. Uyu mugore niwe wabashije kuba wadekora aba bose ureba muri iyi filime ya Calypto, bose agenda badekora. Uri kubibona neza ko yagiye abaha amatatouage agiye atandukanye, agenda abitaho. Niba uri kureba muri iyi salle, urabona ko abantu bose bari barimo babitaho, barimo bakora iyi filime. Iyi filime rero yakunzwe n'abantu batari bakeya, ndetse no ku isi yose bakomeza kuba bayikunda, bitewe n'uko yuko ko Jagu Panda, uriya mugabo uba urimo Jagu Pagu, ari we muntu wabashe kuba waryoshya iyi filime. Njyewe rero njye twabanaga rero muri iyi nkuru se cyangwa muri iyi documentary ya filime yari Kwizera Jean de Dieu. Reka tuzasubire ubutaha, noneho turebamo utundi mistake twagiye dukorwa muri iyi video ndetse twinshi cyane. Reka mbabwire ati naho ubutaha.